namaze kubyara nyine mbona amaze gukura tangije mfata icyemezo nyine cyo kuva mu rugo nyine ndaza ngomba gukora umwuga w'uburayi yari afite igitsina kinini kiruta icyanjye aba yambaye agakingirizo aragerageza gake gake akarangiza akigendera Deep Secret TV Mabanga y'urugo n'imyidagaduro Oya nta mugabo mfite. Mugabo ufite? Niho nibana, ndibana. Ndibana? Abantu mubana? Oya. Kubera icyo bibana se? Impamvu nibana ni uko hari igihe ngira umushyitsi nyine bikaba ngombwa ko nta wundi muntu ugomba kuba hari. Ubwo umushyitsi wagira bikaba ngombwa ko nta wundi muntu biba byagenze bite? Nyine urabona nko mu buzima umuntu aba arimo hari igihe nko ku mwuga w'uburaya nyine ntabwo haza n'umugabo rero hari abandi bantu bahari ukora umwuga w'uburaya se yego uricuruza yego byagenze gute nyine hari igihe ubuzima ubona bukugoye ukabona nta kindi kintu ugomba gukora dusangiza amateka byakugoye gute kugeza n'aho uvuga ati noneho ndashaka kwibana njyewe nagiye kurangura avoka ndangije ndahomba mpombye rero ndavuga ati nta kundi kuntu nabigenza ngomba gukora umwuga w'uburayi wenda no guhaha igishoro bagikuye nari nayagujije umuntu twari duturanye w'umuturanyi mbere y'uko ukora ko kazi ko gucuruza byari bimeze bite narahingaga mu rugo yego hanyuma se kubera iki waje kuza ku muhanda namaze kubyara nyine mbona amaze gukura tangije mfata icyemezo nyine cyo kuva mu rugo nyine ndaza ese ubu ngahinga ntabwo wezaga oya ntabwo nezaga cyane ko n'isambu nahingagamo itari iyanjye warayikodeshaga yego cyangwa yari iyo mu rugo hari umuntu yanyuzagamo agakodesha ubundi nyine no mu rugo kubyara se byaje gute kubyara kubyara ntabwo byabura ntabwo byabura usanga ushatse kubyara wese yabyara reka tugire kubyara kuki ko wabyaye ukavuga ngo uri wenyine amvuga ngo ndi njyenyine mbese ubu umwana w'uruhinja navuga ngo ni undi muntu tubana hari ubwo abasha kunyunganira papa we se ko mutabana ntabwo tubana ntabwo ari ngombwa yashatse undi mugore aguciyeho mbese yaguteye inda gute kugeza noneho hagutakishaje undi mugore yanenda nyine gutyo duhuye byagenze bite samwe dusanze uko byagenze uko byagenze kugira ngo antere inda mbese kugira ngo umuntu agutere inda muba mwaryamanye yarangiza akagutera inda mwahuriye hehe muratiretana bigeza none navuga ati reka tubyarane yego mwahuye gute twabanje kubana mu nzu turabyarana tumaze kubyarana nyine biba ngombwa ko agenda nanjye nkagenda mwabaga mu nzu imwe nk'umugore n'umugabo hari mwaratiretanye ninde wakunda undi sinzi dushobora kuba twarakundanaga cyangwa se simbizi nigiye burya abantu babana baryaryana ntawamenya
niwe wabanje kugutereta se cyangwa niwe wabanje kumutereta? Oya, nta mugore ugitereta umugabo. Oya. Ese byaje kugeza gute iki? Ntabwo mbyumva. Abantu mwageze aho mubana nk'umugore n'umugabo byanze bikunze, hari uburyo kimwe ari mwumvikanye kuki yagutaye? Ubwo nyine yarabishakaga, none se ubwo impamvu yantangiye nayimenya? Ntabwo nayimenya. Igitondo yarabyutse avuga ati njye ndigendeye. Nyine yarabanje we ni nk'imyandura nyashatse, aravuga ngo nabyaye umwana ngo w'inzobe ngo kandi ntakabyara inzobe kubera ko nyine ngo ari igikara. Ubwo rero arangije atajya gushaka undi mugore. Wabyaye umwana w'inzobe ahita guhamuta? Ngo ntakabyara inzobe. Oya. Icyo cyonyine? Icyo cyonyine. Ahita nese nticyakubwiye ati njye ngiye gushaka undi mugore, wabyaye umwana w'inzobe? Yego. Nyuma rero waje gufata umwanzuro uto kugira ngo ujye ku Muburaya? Nakubwiye ko nagiye kurangura avoka zirampombera kubera ko nari mfite n'umwana muto, mbona nta kundi kuntu nabigenza nyine mpitamo nyine kuza ku muhanda. Cyari mu gishoro kingana na gute washyize muri avoka? Cyari $3,000. Gusa kuba nanjye ndi ku muhanda ntabwo ari uko mbyishimiye, nta nubwo ari byiza, mbonye nk'ikindi kintu nkora nabireka nyine nkahava. Kuri $3,000 rero ufata umwanzuro wo kujya mu Buraya, abantu bashobora kumva uburyo ki bidashoboka, ku buzima bwari bumeze gute ku buryo $3,000 waranguje ngo ugahita ujya ku muhanda kwigurisha? Urabona nko kuko dukodesha amazu, itariki ya nyiri inzu ishobora kugera ukabura amafaranga, bikaba ngombwa ko ayo ufite uyamwishyura. Nubwo buryo naje guhombamo. Byagenze gute? Avoka barazibye, waracuruje biranga? Naracuruje biranga. Noneho itariki yo kwishyura inzu igera, mfite amafaranga yo kwishyura inzu gusa, ndayishyura bihita birangira. Nubwo buryo nahombye. Ku munsi wa mbere ujya ku muhanda uduha ishusho y'uko byari bimeze? Ujya kuvuga ati ndiga nahombye, ngiye gushaka umugabo n'amafaranga, ku munsi wa mbere byari bimeze bite? Ku munsi wa mbere naragiye njyaho abagenzi banjye baba bahagaze, abona umugabo araza. Umugabo niwe waje kubwira ati ndagushaka, cyangwa waramubonye atambuka uramusifura? Nabo baba badukeneye. Yaraje ambwira ati ngwino hano nkubwire ko uhagaze hano ku muhanda, ndi gushaka umuntu n'amafaranga. Ubwo nyine tujya mu biciro, nyine turaciririkanya, turangije twumvikana tuza mu rugo. Umugimuzi wawe mwumvikanye iki rero? Twumvikanye nyine ko agomba kumpa amafaranga akagenda. Urumva ibyo bintu narabimenyereye? Ntabwo nari mbimenyereye. Ugeze mu rugo wariyanduye mu yaryama, ntakoresheje agakingirizo, byagenze gute? Twakoresheje agakingirizo. Yararaye? Oya, ntabwo yaraye. Yaguhaye angahe? Yampaye 1,000. Igihe mugunga bikoze inshuro zingahe? Inshuro imwe. Maze kuyaguha se wasubiye ku muhanda? Ntabwo nari kureka gusubirayo, nasubiyeyo. Gusa nyine undi twahuye we twaravuganye, arangije aragenda ntiyanyishyura. Mwabikoze kubera icyo atakwishyuye? Sinzi nyine, hari n'igihe banagukubita. Byigeze bikubaho se? Hari umuntu umwe wari ugiye kunkubita, ariko amahirwe nagize nyine ntabwo yankubise. Bagukubita nyine babazanye amahane. Uwo nguwo se kubeshya atakwishyura, wa wamurakaje? Oya, hari n'uza nyine agira ngo yirangirize ibyo yirangiriza yigende, kuko baba bazi ko wenda hari abantu bakora uwo mwuga, sinzi ukuntu badufata.
ubona babafata gute se ko muri babi muri abagome babafata gute badufata wenda nk'abantu babuze akazi ko mbona badufata niyo mpamvu rimwe na rimwe hari igihe umugabaza nta kwishyura umaze igihe kingana iki ugakora nta gihe kinini ndamara amaze amezi abiri icyo bihumbi bitatu wahombye ntabwo urabyunguka ku buryo wabireka ukarongera ugacuruza ntabwo ndabyunguka kuko haba harimo no kurya ntabwo byakunda ntawe iyo wakiye abagabo ntawe ugeze kubona biteye ubwoba hari igihe nyine agutera ubwoba ariko bitewe n'uko wabyiyemeje ugahumiriza ubwo nkwize kugukanga yari ameze ati yari afite igitsina kinini kiruta icyanjye yarabikoze biranga se wamubwira ati gendere ntabwo yagenda yagenda ari buguhaye abibi murabikora mukabigerageza paka icyo gihe byagenze gute kumva yari afite ikintu nyine twarabigerageje ararangiza aragenda none kumva cyari kinyise wabikoze gute ni uko abantu bakora imibonano se nabikuzi uragira nyine aba yambaye agakingirizo aragerageza gake gake akarangiza akigendera ibi bintu wowe iyo ubikora ufite n'umwana ntabwo wowe ufite ko umwana azagukurikiza nyine nanjye nibyo nakubwiye ko ndamutse mbonye ikintu cyabimvanamo nabivamo nkabireka kumva ari nk'amafaranga ariyo waba n'ugahita ubivamo mbonye nk'ibihumbi nka 50 nabivamo nubwo wumva ari byiza si ubikora oya ntabwo umuntu akora uburaya kuko abyishimiye umugabo yaje akaguha amafaranga umwatsi atakubwiye ati yewe ndaguhaye angahe tuvuge niba umwatsi bitanu akayaguha nubwo wumva ko ibyo bintu utabivamo nyine uko biri kose nakubwiye ko ntabwo umuntu aba yishimye ubu uragerageza kugira ngo nyine aguhe amafaranga kuko ari yo ushaka wishimute byanze bikunze burya umuntu wabanye n'umugabo aha uburyo ki ushobora gukora imibonano mpuzabitsina ugati ibintu birashimishije wowe wishimute muri icyo gihe njyewe ntabwo nishima keretse nk'iyo haje nk'umuntu n'ubundi wenda hari ukuntu uba usanzwe ubona nk'umuntu wenda ukumva uramwishimiye ushobora kumwishimira nyine ukumva bigenze neza ariko nta muntu ujya yishima ari mu burayi ni icyo wabwira nk'undi wese wumva ko kubura igishoro yahita bagatereka nanjye gushakira hariya amafaranga kuko arimo mu buraya cyangwa ntayarimo kuko ese niba umugabo aguhaye igihumbi ambwira ko igihumbi wagikoresha iki kuko nkanjye ashobora kukiyima ntajya guhaha ubundi nka buri kintu yiguramo mujya mwibuka se niba urakwirinda iyo mu nzara icyo byo birashoboka ntawe ibyiza se atakubwira ati ya ibyo ntabwo ndi bubikore ntabwo ndi bubikoreshe oya keretse nka wa wundi ubuza akubeshya ngo aragukunda niba ushobora kuza avuga ibyo ariko uza azi yuko nyine aje kugura ari iyo gahunda ntabwo ibyo yabizana ntabwo ndi kubwira se ko agukunda keretse umuntu umwe niba abimbwiye yego wabyakiriye ute rero nabyakiriye neza nyine numva ko uwo muntu ashobora kumfasha kuva muri ibyo bintu ariko iyo urebye neza usanga hari igihe abantu b'ubungubu kuvugisha ukuri kwabo byarabihishe ukuvuga uti ntabwo usobanukiye byarabihishe gute babeshya gute byarabihishe gute kuvugisha ukuri
kuko umuntu ashobora kuzakubwira ko agukunda yarangiza mugasezerana nk'ibintu ukabona ntabikoze. Icyo gihe rero nibwo utangira kubona ko nta rukundo ruhari, ugatangira kubona ko kuvugisha ukuri nyine abantu byabihishe. Hari igihe bavuga ngo nta muntu utagira umumenyereza, wowe haba wakumenyereje seta? Umva, bitewe n'ubuzima umuntu aba arimo, ni nka bya bindi bavuga ngo ni inda yanga amagara bizajyana. Deep Secret TV, amabanga y'urugo n'imyidagaduro.